Twongeye kubasuhuza mwese abakurikirana iyi channel YouTube y'Ijwi rya Diaspora. Murabizi tumaze kubaha filime zitandukanye. Hari iyitwa Umuhemu mu Rukundo, iyo ni iya mbere yanyuzeho kandi mwarayikunze, turabashimira. Iyindi ikaba yitwa Love or Die, niyo iri kunyuraho ubu ngubu. Ni filime nziza cyane, nayo murayibona. Gusa ubu ngubu tubafitiye filime noneho iri ku rwego rwo hejuru, irimo abakinnyi beza, irimo abakobwa beza, abasore beza, ibintu byose ni byiza ku buryo budasanzwe. Ifite n'inkuru nziza. Turabashishikariza kugira ngo muzatwereke urukundo. Iri vuba kugira ngo muyibone rwose, ntabwo muzongera kwicwa n'irungu, kandi turabakunda cyane cyane cyane. So, iyo filime yitwa The Cousin, ni filime y'urukundo yerekana urukundo ruri hagati y'umuhungu n'umukobwa, ariko uwo muhungu aba afite umuvandimwe we, umuvandimwe we akaza gutwara urukundo rwe. Ntabwo nshaka kuvuga ibintu byinshi kugira ngo nayibabwira yose. Gusa urukundo rwe arutwara gute? Arutwara bagiye gukora ubukwe. Ku munsi w'ubukwe urukundo rwe ararujyana. Niyo mpamvu twayise The Cousin. Ni filime nziza cyane yerekana urukundo ruriho muri iyi minsi. Rero turabasaba ngo muzatwereke urukundo rwanyu. Turabakunda cyane. Ciao ciao. Hi guys, nitwa Beza Liliane. Murabona ukuntu ndi mwiza, ndi umukobwa mwiza, ariko birababaje. Muzi gukunda umuhungu, umuhungu ukamukunda, ukaba wumva wamupfira, watanga buri kimwe cyose kugira ngo agukunde. Undi mukobwa akamugutwara, kandi akamugutwara wowe ubizi neza ko atanamukunda, ariko umuhungu akamushegera neza neza, wamubwira akabyanga, agasiga umukobwa mwiza nkanjye. Bo ndabashishikariza kureba filime igiye kuzajya itambuka yitwa The Cousin. Izajya ica kuri ya channel yitwa Ijwi rya Diaspora n'ubundi musanzwe mudukurikiraniraho. So ndabibashishikariza, umva, muzayirebe muri benshi kandi muzayikunda. Nayikinnyemo n'abandi bakinnyi benshi barenze kandi beza, ifite amashusho meza. So ndabashishikariza kuzareba iherezo ry'iyo filime, ni nziza. Murakoze. Bakunzi bacu rero, ndabasuhuje cyane. Nk'uko mubizi, ijambo ry'Imana rivuga ko urukundo ari kimwe mu bintu bya mbere bibaho bikomeye muri iyi si yacu. Rero icyo turi kubasaba ni urukundo. Tugiye kubazana filime nziza yitwa The Cousin. Ni filime itazaba ndende cyane, kandi nzi neza ko ari filime muzakunda muri benshi cyane. Iyo filime rero ni filime irimo abana beza b'abasore, abana beza b'abakobwa, kandi mbamenyesha yuko iyo filime nayo ndimo ndayigaragaramo nka pasiteri. Ngira ngo rero bizaba biryoshye cyane. Nimuze tuyitangirane. Mwibuke gukora subscribe, channel n'Ijwi rya Diaspora, ubundi dukomeze tubane ibihe byose. Ciao ciao.